Zana boyfriend, zana girlfriend, zana best friend, bose muri friend zone. Zana. Baba Mombasi, inshuti zanjye n'abanzi b'ejo. Umva sha, izi saha nibwo muza mu kazi. Ubwo bose tubabare rwose twakererewe. Yesu we! Gira vuba. Wese sha, mwe muje gukora iki? Bose tubabare twagize ibitotsi byinshi rwose. Nanze kwanika ibintu nanyaye. Ugize ngo iki? Yose mana, aba nibo bakozi banza areba nyara no kuburira. Rwose boss, ntabwo nzi ko uno mukozi wanjye nyarakuburira. Wabona bitarasiramuye bino. Boss, wasanga bitanasiramuye. Ese ubundi urasiramuye cyangwa? Ariko bose nagiye kwisiramuza nsanga bafunze, ariko mfite nyinya. Bana yo manyinya imbere yanjye, jya mu kazi vuba vuba. We cakarafu, jya mu kazi bana y'izo nyinya. Bose ntabwo ikintu kibatera, nsigaye mfite n'umugore. Ufite n'umugore, nzaza kugusura. Umugabo ashobora kuba asamba. Ese bose ko umugore ari uwanjye n'uwawe? Yesu we! Mwirukane se. Bose nta kibazo aza bimbwira ukuntu bizaba bimeze. Uyu mugabo ashobora kuba asamba. Ngaho nyine uko ushobora kuzisigwa n'uwo manager. Nizere ko umugore ari itose. Uyu mugabo ashobora Bose kuba nubwo ari asamba. itose gusa, ubwo ni ruhurura. Yesu we! Bari Mombasi basoje ushaka gufata. Abagize muri ntabwo muzi ko bamaye kazi kugira ngo mbahe umugore wanyu. Abantu ubu twabaye abandi, nawe ushimira intambwe yawe, ineza yawe nawe uyibuka, ariko ibibi barabyibuka. Ineza yawe nawe uyibuka, ariko ibibi barabyibuka. Kurusha musore, urabona abana bana bari gukoresha imirimo ivunanye, mwabonye? Mwumve rero, mundebere umubosi wa hano. Wowe sha musore, ndebera umubosi wa hano, gira vuba. Umwana. Nyine ubwire fani wayizira aha ngaha. Uwo muginga ameze ute sha? Sha, dore nguriya. Sha, bimeze bite bano bantu gukoresha uburetwa? Nibwo kumbwiye genda afande, urumva? Umva, akarere kaba kanuni none aha ngaha, hagarika bano bakozi bawe. Ujya kumpagarikisha abakozi, ikarita iri hehe? Ikarita indanga? Umva, njyewe mfite ikarita kandi n'ibya nawe birabakunda, ndabihagarikira. Hagarika abakozi bawe. Reka sha, mwikomereza akazi, abone babandi b'ibiyaga. Ikomereza akazi, mureke ekana n'abamwegerewe. Wishinzwe iki? Ako safani, ino cakarafu wayeretse imbaraga zawe igusa koko. Sha, ko mufite imbaraga zirenze? Umva sha, mwitahire, ndemeye afite imbaraga zirenze. Mwigendere mutemere. Papa, mufate bano nibo bose, bajyane kuri polisi bose, bamanukane bose bose mubajyane.